Ririmba mu misozi shavegereza karga vuga inkuru nziza kuko Yesu ashobora kubakiza kuko Yesu ashobora kubakiza Bana we Bana we tuyibere yacu Bana yo kwizera Bana wahozeho Bana we kuva kera isi itararemwa Imisozi itararemwa isi itararemwa uhereye kera kose Ogero twiyereke wundi bushamana Bana we ogero twiyereke wundi bushamana Ogero twiyereke za muri ijwi rya winginga imana muri ijoro kukwitaramiye Bana turakwibinze Bana turakwibinze Bana turakwibinze Bana turakwibinze Bana turakwibinze Yeah.
turebe mana utubuye kwa mana nyanyaga isimfura y'umugisha ku buzima bwawe nyanyaga isimfura y'imbaraga ku buzima bwawe mana gendere abantu ba mama bataramye nijoro basize ingo zabo bagendere mana abapapa basize ingo zabo barushe tuvuye mu kazi tuje dushaka mu maso hawe tuje dushaka mu maso hawe tuje dushaka mu maso hawe Mana tukubone bitari bisanzwe bitari ukumenyera igitaramo cyo kuwa gatanu turi shukiri bana ngo ni wowe ukeneye gusamana yanga ni wowe usabura isengesho ryawe icyo ukeneye ubwire imana ngo nyongerere imbaraga mana urugendo ufite ubere imbaraga mana urugendo ufite mana uguhamagaye mana ugusabye imbaraga zawe mana izina ryawe izina ryawe Mukibaya cumye tembesha amazi mu bintu kidaturwa izina rya Yesu izina rya Yesu izina rya Yesu izina rya Yesu mugaragwa bigaragaza imana alarme watangije mu myaka 23 irenga 24 tumaze Yeah.
Ngo ngiye kubabwira ngo uneretswe cyangwa ngo ubwire ngo Imana